Bagira gute? Bagira gute? Amandamano yabaye, ibishishwa nabyo byari mu kugwa ntibizuma rwaka. Iyo hari umpamagaye. Iyi ni wa mushuti wanjye, reka mwitabe. Bimeze bite wa? Murakomeye? Natwe turakomeye, turaho, sibye kubura ifaranga. Nari nagiye mu kazi, none nakubiswe byakomeye. Nta makuru uzi? Nakubiswe, nashitse mu kazi ndazerera muri rya zuba, ndazerera. Nawe urabizi izuba ribino. Uzi kugenda wamara ugakubitwa ukabura ikintu utahana, utahanira abana, noneho umugore aranyica n'abana, ni ukuri. Namwe mwari muri yo, ariko mwe mwazibonye? Hoya, twe twakubiswe. None si ibintu byahindutse, nimba zoshanja ibi bishishwa, noneho ntibikigugwa, bisigaye byarajingiye muri iyi shakoshi yanje, nimba zogera gute? Hoya, reka ntahe nje kureba ko abo bana bariye, nanone ndebe ko hari aho nokaba nkagira nkareba ko nozibona abana bakarya. Ariko nugura iyo sukuma yahariya ku muhanda nyine, nimba mbona iyo 30 nkayigura, abana bakareba ko borya nyine, tukareba ko twokwira uyu munsi, tukazoreba ejo. Ariko ayo mandamano se yashize? Aracahari? Yo, tuzashira na kino gihugu, ni ukuri. Aya mandamano yazanye inzara nayo, ntawe ukimenya umugore mu gucana nacaha umugore, nimba abuze nanje sinduwe mbona pi. So twama duhaguruka n'umugore, tukama tugenda, tukagenda, tukagenda iyo ngiyo, tugahura nimugoroba. Bwira umugore wawe nakubiswe, none nanje nakubiswe byakomeye nyine. Nimba ari amandamano ntibakigura, usigaye unababwira bakamababwira ngo tuko sawa. Nimba ya mvugo yabo bazaba ngo tuko sawa, nimba imeze bazaba bavuze gute tubyumveka, twe tukumva ngo tuko sawa. None se atawubwiye ngo tizana hano, wagira gute? Wogira gute? Ntabwo tuba twahumiwe nyine. Yabwira tuko sawa, ntitubimenye. Nuko namwe nuko bazababwira, nuko natwe bazatubwira, cyangwa baja kukubwira akamabwira ibe rikeya, nawe udashaka nyine, uba ushaka menshi nawe wunguke, bikagukomerana nyine. Nta kundi nyine ga nuko. A few moments later. Yego, none muvuye sha? Bari tuvuye mu kazi, twari twazindukiye mu kazi turuza turebe ko tubona icyo abana barya, none ga turatashe, ariko zabuze, twagize amafaranga dore zabuze. Sinzi ko tubwira abana, none sinzi ko bagira. Nari ntashe kubwira umugore ko amafaranga yabuze, namusize mu rugo ategereje ngo ndazana amafaranga yo guhahira abana, none ga ndayabuze, ndatashe. Iyo ngiyo amandamano yarabaye, nta faranga zikiboneka nta. Bagushije se cyangwa Bambushe amabuye, bari banyishe ahubwo. No, wakoreye ahagana he? Nakoreye iriya, nimba bazahita mu mujyi, nimba ari gute bazahita. Hitwa gute mu mujyi? Umujyi ga ni mwinshi, uragira ngo se n'iri iwacu? Ni bahita gute? Nakoreye mu mujyi, niko naza nyumva bazahita, ndetse ntabwo imyaka myinshi yo kumenya hano. Umaze igihe kingana gute hano? Maze nk'imyaka 3 none. Ariko Uracyari musha. Sindabimenya. Imvuga ishika. Iyi ni izuba ryatwishe iyo ngiyo, si ibi. Si izuba riba. Hanyuma nanje ukuntu nari mpanota izuba hano, ndakubonye, nama mbona usa nk'uwarushe. Narushe. Sinzi nimba ari ibibazo uhawe utekereza. Ufite umugore se cyangwa? Mfite umugore n'abana babiri. Abana None babiri. aranyica neza. Oya, no kwihangana. Kuraga se ngo ibishishwa muza mucuruza, mugani wa muhungu. Yahaga no kwihangana, usenga, iyo ugiye uza ubibura, wataha ugasenga nyine, ukiragiza Imana, ukayibwira iyo mwiriwe, ibyo byose mwiriwemo, hanyuma ukagira uku. Nanje nari ndaha, nari mba ntekereza ba bahungu banje Samweli na Mukiza. Tuzi se ko bagiriya ngo bahita nimba ari mu byaro? Mu byaro. Niyo bari, we ntuzujayo? Nanjye nako bazojayo, ariko bagira ubwoba. Oya, nibwo niho baza bazambwira ngo iriya niyo haba ifaranga. Niho ifaranga. Noneho bwaragiye, umwe yari arwaye rufutura. Undi we niyo nkaba rusa nkaho akomeye. None bamaze amezi aya, sinzi uko nari ndaha mpansenga bambaragiza Imana iyo bari. Mu kanya bari bamaze kumvugisha, bakambwira ngo nabo ngo amandamano mwakigezeho, ngo none ngo ntibazi ko bagira. Kambabwira ati: "Se mwatashe ko muragira?" Buranga bukaza bumbwira ati ngo Bazobuvunira. Ngo burabanza bukore, ngo ntiburagira ico bugira. Kiburagira ico busevinga. None kandi ga aha ngaha urabizi, natwe abasaza se ntituzadukora, tuba twama twirirwa gutyo gusa. Yicaye. Twirirwa uku. Narindi mu nzu, ndangije kurya, tubona ko inda yavyimvye. Namaze kurya neza, nama ntora igitabo ndasoma. Mare gusoma, nama mvuga ati: "Aya mazu se yaba abajenesi nayo aza akonje?" Nakonjewe neza, ndabona ko uku nambaye ikoti, nkambara isi iminsi n'iyi karuvante. Nimugoroba ntiyatangira kuba. Neza, nama numva iyo uhaze uzamumva n'ibitotsi. Namye mvuga ati: "Aho kugira nsinzire, reka nze note akazuba hano." Aha niho ku gatorero iri iwacu gatwara hasize uku nahana. Naje ku gatorero, abandi basaza bagenzi banje sinzi bari basa nk'ababwiye ngo baraje nabo. Nuko twama tumbwiraga ngo biriya mandamano yabagezeho. Uku ufite umugore n'abana, bararya iki? Ndabizi icyo bajya. Cyakora se hano hari imbosho, uramugenda hariya bazazita ngo ni imbosho. Uramugenda wamupimisha ejo bundi. Noneho hari umwana aherutse kuzana, yama azizana bazikubite mu mavuta gutya. Sinzi mugani wa mugore wabwirije ngo inshangariza ngo uziteka ziya zikureba. Zikureba. Imbosho noneho iyi isigaye yamikanura iyo yari inagasiga nikoze mu kanwa, nama numva umwana yarariye. Hano kwibarabara ivumbi. Umwana yarariye ko ndakubwira ngo yamye ko kari guhumeka gusura, ukama inzu yose kaminuka kubera imbosho kariye, iyo asuze, iyo ahumetse. Natwe buriya bw'iwacu ni uko, ni ukwitambika bukeya kaba karasuze. Inose none iri iwacu gatwahingaga ibishyimbo byiza, tukeza, tukagira gute. Nuko ga nta kundi twogiraga. None uko abana urabagaburira iki? Abana ndaje gukatishije ibyo barimo kwita biriya bihuru, barimo kwita ngo sukuma. Kubikatisha barimo kuvuga za faranga zabo ngo ni daki. Noneho mperutse kugenda ku iduka, ngera aho ngaho nari ngiye gushaka iwembe yo kogosha ubu bwanwa bwanje busigaye bundya nabwo. Sinzi, turabona ko bwabaye imyeru, bwashaje. Ngereyo ga nsabye iwembe, mbwira wari uri ko acuruza ati: "Nipe wembe." Arambwira ati: "Unauzishaje?" Azambwira ngo chwani. Ndamubwira ati: "Chwani, chwani ni ukuvuga gute? Cyo ni ikihe kirimi?" Nama mbura uko ngira, Igiswahili se kiri iwacu. Chwani ni ngapi? Yamambwira ngo ni 50, 50. Nuko ga iyo wemba barayimpaye. None nawe izo faranga ga nuko inose twageze. Twaje kuruha nyine nuko. Nuko takundi uwo ugendega ino byaroroshe, urakatisha hariya. Kugira abantu tuje gukatisha turebe ko ukatishe n'izo mbosho, nimba nazo bazikata sinzi bamega baziguhereza. Abana bamire barebe ko bamire, ubu urabona ko bwira. Hanyuma se wiragiza Imana ngo wamusenga, ibwira ati: "Ejo tuzosubira mu kazi, nituvayo, nituzojayo uzorebega nawe." Barebera twabona turaramutse tukishura iyo nzu. Two tunyama turebe ko tutujya nabi. Nuko yego, ariko mwari mumeze neza hagati aho ngaho? Tumeze neza. Abana gusa bari barwaye za rutura, ariko nyine bameze neza. Ino se ino ndiyakaza nti haba imbeho, ntiyazashobora nkiri iwacu. Haba imbeho nyinshi cyane, umugoroba uzugira twongeraho kuri ibi bikoti bindi. Hano hatabasa imiriro ngo turota. Oya ye, n'uyu baza bita ngo ni sitima wogota. Mwabucanye se itara rikaka, muba mwose ririya ryo hejuru rizajya ku mweru. Noga nuko tuba twose bikaba birarangiye. Nuko ga nuko naje ubwo bwana ndi kubivugisha namwe ngo buzotaha n'ikosho. Yo mu cyaro se. Buzoza nawe uzoshiriye urebe. Nzojayo ndebe. Uzoje iriya ariyo uko urebera. Azomera maandamano nashira. Bazavuga ngo niho hari hari udufaranga. Aya maandamano se nayo ni amandamano? Amano se bazi Ni amano nyine. Bisobanura iki? Nazo dukoraho. Bisobanura iki se kuvuga maandamano se? Ndabizi, sinobimenya nanje. Zino Byarangoye cyane cyane. Sawa, ngaho wokomeza nimba wari utashe, areka kukwica. Uzonsure sha, dore ngiyi ni igipangu kiri aha neza. Igipangu. Nahamba uzonsure nta kibazo. Zagusura. Yego, sawa. Umenye Sawa. neza. Sawa, nta kibazo. Sawa. Abana barashirira ino, abana se, abana baraza gushira kweri. Imana komeza ubarebe, ni wowe ga, ni wowe watuzanye ino, uturebere abana. Ibi bintu iyi nayikenya mugani wa mukobwa twavuze itumereye nabi. Iri ni izuba kweri, sinzi. Aba bana, Mana yanjye, uza ubareba ico caro bagiyemo se, aba bajenesi ntibazobamerera nabi kuko baracuruza? Ariko se baba bagiye kudushakira ibyo turya, ntitwogira nta kundi ga munsi witwaje niyo twahabukiye kweri. Bari bambwiye ngo baranamvugisha, sinzi ko ndabona yuko bazumvisha ryari. Abana banje, Mana kwe, ubu uza ubareba, Mana we, uza ubareba iyo bari, ubatungeho ukuboko. Ubacururize aho hose ibyo bakora. Bamwe ngo bari kugenda, basigaye bagenda, bagerayo bagashitsa, tukimenya nimba banje barashikije nabo, sinzi kweri. Mana uza ubareba neza iyo bari, bakomeze ibi bishishwa se mugani wa muhungu basigaye bacuruza ibishishwa nyine, sinzi umuntu yocuruza ibishishwa, ariko Mana uri igitangaza, igitangaza kweri kweri kwa Mungu. Wowe tuza twama abana bazama birirwa mu bishishwa, ukama ubaronkera abakiriya neza neza, bakama babona, tukabona izo twishurira, tukabona izo duhaha. Iyo ni ukuri uri igitangaza, Mana, uri igitangaza kweri kweri. Tukama tubona ibyo twishura 7000 ga, bazambwira ngo ni byinshi byaha inzu yose se, inzu ga ibi kwishura 7000 ngo i Rwanda ho cyangwa iriya twavuye iwacu neza mu Minembwe ngo ni isambu nzima, warangiza ukaturonkera izo faranga kubera ibishishwa gusa. Ni ukuri mugani wa mugabo ntiworoshe kweri kabisa. Cyane cyane, Mana ubarebe iyo bari, ubagirire neza, ubahe, ubaronkere.